ngira ngo ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 2026 nibwo NESA yashyize hanze amanota y'ibizamini bya leta. Ndavuga babana bakoze ibizamini bya leta bahawe amanota muri P6 bana baratsinze, senior 3 abana baratsinda. So ni ibintu byashimishije abantu benshi cyane, ndetse n'ibigo byo mu cyaro aho tukugenda tugera urukundo ko nyine abana batsinze ku kigero kiza. Ngira ngo nabaye inkuru iri kugoroba cyangwa se iri gusamarizinga uburyo ki imitsindire yagenze muri uno mwaka w'amashuri turangije wa 2025 2026 ugenekereje n'umwaka w'amashuri wa 2024 2025. So ni ibintu bishimishije uruhande rumwe, gusa byo nanone ntago haburamo akantu. Uyu munsi nagiye tuzo kubabwira ibintu biri gutuma noneho abarimu cyangwa se abakozi bo mu Mineduc bakomeje kubaza Mineduc cyangwa se kubaza KAEB, kubaza NESA. Bibabaje cyane nyuma yuko bagiye bahabwa akazi, abandi bagahabwa ibiraka byo twakwita ngo biraka byo kujya gukosora, abandi bagahabwa amahirwe tubyite guke, kubera yuko kujya gukosora mu rwego rwa NESA ntago bapfa gushiramo gusa. Uragenda ukaba nk'umuntu w'umukozi, wamara ko umukozi ufite appointment letter, ufite experience, bagashira hanze igihe cyo gukora application online. So iyo ukoze application online ujije ibisabwa cyangwa uri qualified, sometimes ushobora kugira amahirwe bakaba bagufata. Ariko iyo udafite qualification zo kuba wa umukososi, umucheka, umwasesa cyangwa se n'undi muntu umu data entry, so ibintu departments zitandukanye ziba zikubarizwa mu bizamini bya leta, iyo utire qualifiye ntago bajya bakwemera yuko bagufata. Murabizi neza hari abagiye bavuga bati akenshi usanga basubizamo babandi bari basanzwe bakosora, ugasanga ntago bari guha amahirwe abantu bashyashya ngo bagenda nabo gutanga uwo musanzu ku bose babashoboye. Iki kintu nditekereza yuko Leo Mugenzi yagiye akivugaho, Dr. Nelson Mbarushimana ushinzwe KAEB cyangwa se Rwanda Basic Education Board yagiye abivugaho kenshi, akaba tugerageza kugira dushiremo abandi bakozi bashyashya baze badufashe mu no murimo wo gusana. N'umurimo ubusa nkaho dakaze nane ukaza cyane mu mbabarire, n'umurimo ubusa nkaho toroshe. Urumva nyine baba ari gukora kuri deadline cyangwa se kuri target, bavuga ati igihe runaka amasomo agomba kuba yarangije gukosorwa cyangwa se impapuro, ubundi tugatangaza amanota mbere yuko abanyeshuri batangira, bakazajya hanze gutangira abanyeshuri bariteguye. Mbere ho wasanga bigoye cyane, ubu ngubu navuga ngo ni byiza cyane gose kuri NESA bamufite akazi katoroshye. Uyu munsi munyemerero mbabwire ibintu 10 abarimu bakomeje gutabariza cyangwa se kuvuga cyane, bavuga bati turababaye, turashaka mu dukosore bino bintu. Urumva harazamo amafaranga atinda kuza, harazamo akazi kahariya kaba katoroshye, harazaho imibereho neza. Ibi bintu muhita mumbwira muri commentaire nimba ari kubimeze, kubera yuko twagiye tugakusanya n'akazi katoroshye cyane, tukegeranya ibintu tujya ngo bagira ibyo bakemura. Ndumva wenda ibi ngibi byo bifite gahunda. Nyemera duhure mu kiganiro nyuma gatoya. Yes, ndakwakiriye dukurikiye ahangana ku ishene yanyu. Nanone muraza kunyemera kubera yuko ngewe ntawe ndaza gufata umwanya munini. Nababwiye ko ngiye kwabwira ibintu bingahe 10 abarimu bakomeje gutabaza muri REB nyuma yuko basohoye amanota yasohotse. Mu byukuri hari ikintu nagiye kubona abantu benshi bagiye bahurizaho, cyangwa se numva wenda turakomeza tukabaza na REB cyangwa se NESA icyo ibiteganyaho cyangwa icyo bivugaho. Murabizi neza yuko hari ikijyanye nuko bano bantu baba baragiye gukosora cyangwa se baragiye muri no gahunda, hari akantu bagenerwa. Abenshi babwirwa bakunda kubyita ngo bari ku kiraka. Impamvu bavuga ngo ni kiraka nuko bafite ikijyanye na WEX cyangwa se umushahara bagenerwa utandukanye na wa mushahara baba bahembwa buri kwezi. Kuko umuntu ujya hariya gukosora ashaka kuba ari umwegistano cyangwa se umwentano, ariko abenshi ni abentano. Bivuze yuko habagenerwa amafaranga bano bantu bajya hehe mu gukosora. Aha rero ikintu cya mbere kivugwa ni ukongerwa amafaranga y'abakosozi, kubera ko umurimo ubusaba igihe kinini kandi bari concentre. Uvuga ngo abarimu benshi baba bavuga ku kijyanye n'amafaranga yuko aya mafaranga akiri makeya. Wenda maze kwitubwira baravuga bati umuntu ugenda kamarayo iminsi runaka, abaceka bamakazi baba bareje 90 n'amafaranga makeya bagenekereje n'ukuntu ibintu babimeze. Bivuga yuko cyangwa se bavuga yuko atari amafaranga ashimishije bagenekereje, cyangwa se bakareba naho isigeze cyangwa se naho wenda igihe kigeze, haba ku isoko ry'umurimo, haba ku isoko ku biribwa, haba kuri transport. Bavuga yuko hagomba kongerwa amafaranga. Icya kabiri
tikomeye twajya tuvuga ikibazo cy'icyago gikomeye cyane nuko habaho ikintu kijyanye no kutishyura igihe ugasanga umwarimu kano kangira murabizi neza avuye gukosora ariko ubundi biteganywa yuko igihe umukozi wari wese w'Minedike ashoboye kuba yaragiye gukosora cyangwa se yaragiye kumakinga reka tubyite gutyo cyangwa se kwasesinga bamwe na bamwe babona amafaranga ariko nk'abagiye gucekinga no gukosora ni gake uzasanga baboneye amafaranga ku gihe byandi bita yuko haba harimo uburangare nesa yo ibiteganya yuko bagombye kuba babona amafaranga hakiri kare cyane cyane yuko abantu bajyayo budget yabo ibihari ntago abara amafaranga bazajya gushaka muri Minokofine bivuze yuko cya kabiri haba ariho ngo gutinda kuguhabwa amafaranga yabo cyane cyane yuko bagombye kuvayo barayabonye nk'ubu baratangaje amanota ariko biravugwa yuko batigeze bahabwa aya mafaranga muhimbwe muri commentaire ahangaha icya gatatu gisa nkaho kiremereye ni ukutishyura ni ukwishyurirwa ku gihe nta gutinda bifuza yuko nyine nicyo namaze kuvuga icya gatatu ahubwo ni ukunoza aho bakorera none se muzi yuko kuri Adride Kamonyi bimuye abarimu bakabajyana i Musanze kubera iki amacumbi ni ikibazo iburasirazuba abarimu bararikanamye ibyo kujya ngo ni bibi cyane baragwaye biragwaserera ukibaza umuntu ukora leta ufite target yuko yafasha Minedike cyangwa se yafasha Nesa yafasha abanyarwanda muri rusange kugira amanota abonekire ku gihe ubuzima bwe agakora akazi ubuzima bwe buri mu kaga aha rero baba bagomba kunoza ahantu bakorera ari amacumbi ari amafunguro n'ibindi bikoresho bikenerwa mu buzima bwa buri munsi akari mpamvu bakomeje gusaba yuko wenda butaha hazanozwa aho bakorera mu byukuri ikindi gikurikiyeho wenda navuga niba tuzi neza yuko umuntu wagiye bari ku target team leader abafite ububasha bwo yatanga impapuro ku bantu ayobora ariko nawe uri kuva nyine hari abandi bamuyobora kugira nyine ba meeting igihe so bivuga yuko bakosora impapuro nyinshi mu gihe gitoya bivuga yuko nyine bishobora nabyo kuba byaba intandaro wenda yo gukora amakosa amwe namwe tugenda twumva buri munsi ngewe ndagira ngo tujyane akantu ku kandi none muraza kumbwira mwebwe kuko niba bino bintu bakozi bakomeje kuvuga nimba ari ukuri kubera yuko byabiteye impungenge bitewe n'agahinda niba koko usanga wenda amafaranga akiri makeya kwishyura igihe bigitinda impapuro basosora ku munsi ari nyinshi wahita wumva bwa buziranenge aha rero baba bakomeje basaba bavuga bati bazadufashe bino bintu bizakosoke icya gatanu gikurikiyeho ni kijyanye no kongerwa iminsi yo gukosora igihe ibizamine ari byinshi kubera yuko ubusanga bavuga bati niba tuvuga urugero nimba ari iminsi 7 bazakosora muri iyo minsi 7 muguma kwiranja mukaba mwarangije kuba mwakosoye impapuro zose urumva nyine bakora under pressure nibyo koko umuntu professional cyangwa se umukozi nyamukozi ashobora kuba afite potentiality cyangwa se potentiality yo kuba yakorera muri under pressure ariko nanone bagatekereza kuri kino kintu kubera yuko igihe time ari ntoya task ari nyinshi bishobora kuba byahungabanya quality y'umurimo wa wundi arimo akora igikurikiyeho ni uguhabwa amahugurwa ahagije mbere yo gutangira gukosora yego barayabona bakajya mu byo bitwita coordination bakabaganirizwa ariko nk'abantu bashyashya abakenewe amahugurwa yibanze wenda byibuze bakicara bakavuga dushaka yuko twebwe ibintu byazagenda gutya ibizamini kazasohoka gutya turifuza kino kintu bagatanga training kuri rano bantu mbere yuko batangira uno murimo usa nkaho gukosora mu buryo bwiza cyangwa se butomoye iki kintu rero gikomeje kuzamuka yuko hagombye kuba hatangwa amahugurwa ahagije mbere yo gutangira gukosora bango nyine arahare ko ntagahagije tubyumve muri ubwo buryo wenda ku bantu badukurikira murabizi ko tukunda kwiganira hanga igikurikiye nanone cya karindwi hari kuvuga ikintu kijyanye no kunoza uburyo bwo gutwara no kwakira abakosora baturuka hirya no hino mu gihugu kuko usanga hamwe na hamwe bano bantu baba bari kuri site batari kubita ukajya uti wenda baje baziranye habakenewe uburyo ki bwiza bwo kunoza uburyo bwo gutwara no kwakira abakosora byaba muri transport byaba mu kugenda nyine urumva nabakozi ba ministeri bariya nabakozi bakomeye bro ntago abakozi baboroshye cyane babahagariye urwego rukomeye cyane rwa Minedike bariya baba bafite ikintu kinini cyane bavuze cyangwa se
bari kugenda bagaragaza cyangwa se bafite ikintu kinini cyane basobanuye imbere y'abaturage, kuko urumva nyine bafite ubuzima bw'umwana w'ejo hazaza, kuko umuntu ugiye gukosora umwana uzavamo umuyobozi ukomeye, uzavamo ufite kampani ikomeye cyane, urumva nyine hakenewe yuko aba afite uburyo ki atwagwa akagezwa hahandi kandi bigakora mu buryo buri professional cyane. Hari ikindi gikurikiyeho ni ukugira ubwishingizi cyangwa se ubuvuzi bworoshye mu gihe bari mu kazi, kubera yuko urumva nyine stress, kubyuka mu gitondo kujya ku cyayi ukagenda ukaba concentrate mu mpapuro kugera nimugoroba, urumva nta mwanya uhari wo kuruhuka guhera kwambikwiza ku cyumweru. Noneho mwibuke yuko bakora no muri weekend, abantu bakora muri weekend mu frere, ntago ari ahantu ugenda uvuga ngo ugiye kunegeza. Noneho ndabizi ko ari n'abarimu kenshi usanga muri classe bagenda bacungana n'abayobozi bwo by'amashuri batari kwigisha bibere ku matelefone. Ahangaho ntago ari ko bimeze. Iyo wagiye hari ahantu ugomba kuzi neza yuko ujye gutanga umusanzu ku gihugu by'umwaka muri iki gisata cya education. Urumva yuko nyine ni ikintu gisa nkaho kiba kitoroshye cyane. Icya cyenda navuga gikomeye ni ikijyanye n'ubucucike cyangwa se gucucikwa, kugabanya ubucucike mu bigo barakosoreramwo, aho usanga nyine rimwe na rimwe ari benshi cyane, ukagira uti wenda ntago amasite bayagura ngo hajyeho n'andi masite. Bivuze ngo none handi hajyanye no kongera amasite mu turere tumwe na tumwe. Ibaze nawe kuba site umwe wenda natanga urugero nk'iriya yo kuri muri Kamonyi yabonetseho ikibazo cy'imperi, bakabafata bakavana mu ntara imwe bakabarenza intara bakabajyana mu indi ntara. Urumva yuko habaye iki kibazo kijyanye na site. So ni byiza yuko wenda bagombye gushaka uburyo ki ibintu bijyanye n'amasite yakongerwa mu buryo kugabanya ubucucike buba buri mu bakozi bagiye gukorera hahandi hateganyijwe. Icyanyuma muraza kumbwira wakumva ari ikihe, nyandikira muri commentaire. Icyanyuma wowe wumva ari ikihe? Ariko ngerekana niyongereho wenda iki ngiki nkuko nabwo ndabwira ibintu 10. Hari ikijyanye no guhabwa ibikoresho by'ikoranabuhanga bihagije igihe hakoreshejwe systeme y'ikoranabuhanga, kujya wa mundi noneho uri muri systeme abafite buri gikoresho kandi neza. Bivuze neza yuko nawe wavuga ibindi wenda ibindi twabonye bisa nkaho wenda ni medike yazakora buta cyangwa se wenda nesa. Ubundi burezi ndabukunda cyane kuko ukomeza uyu munsi no kubera education ni proteki ni proti ni proti kwa uko umeze kose aho waburi hose. Ni ukubera ko wanyuze muri education, wanyuze mu burezi bakagutraininga, ukaba umwenjenyeri, ukaba umwarimu, ukaba umunyamakuru, ukaba influencer, ukaba umwiki. So nuvuga ngo nyine education bakunda kuvuga yuko uburezi ari urufunguzo rw'ibintu byose. Ndagira ngo tujye gusoreza ahangaha, ariko mbere kugira nsoze reka ngusabe kintu ubundi ibintu bigenda bivugwa biri hirya y'amarido ndikabiro twinjirira biba bimeze gute mu gihe cy'ibizamini, mu gihe mukosora ibizamini, ubuzima bumeze gute ubundi? Ese mu by'ukuri byose tuvuze ni ukuri cyangwa hari byinshi cyane wenda byakosowe bashyiramo nk'imbaraga, wenda bihari byo byashyirwamo imbaraga cyangwa se wenda bakakuntu babinoza? Ariko ijyanye no gutina amafaranga ho nakantu abantu bagenda bagarukaho cyane, babatse gutinda ko amafaranga. REB na NESA bagomba kubikoraho neza ku buryo nimba umwarimu bamutumiye mu gikorwa runaka, iminsi yagenwe igomba kurangira yabonye amafaranga. Murabizi neza ko imbere ya park bavuga yuko umwarimu yagombye kumara iminsi 3 undi yabonye amafaranga mu gihe arangije akazi kiwe cyangwa se igikorwa kiwe. Aha rero niho handi bagenda bavuga bati hakwiwe uburyo ki bunoze cyangwa se butomoye bwo kujya bakoresha ku buryo umuntu narangiza igikorwa runaka aba yabona amafaranga amufasha. Mwiko ko bano bantu bajya muri bino bikorwa abenshi nta mafaranga baba bafite, kandi ubundi tekurivaye ko umuntu nibagiye muri ordre de mission agomba guhagukana transport, kubera ko akenshi abatungo no kujya yego wenda no mukozi, ariko ntago amafaranga duhembwa twese kwezi turayazi. Ni wawe uhembwa miliyoni burya ujya guhembwa warayamaze kera. Hari n'igihe agenda afashije aguzije cyangwa se afashe amafaranga umuntu runaka ati nzaguha nimva mu kazi. Ibaze rero yavuyeyo bigatinda ko yabona amafaranga, ni ibintu biba bigoranye pe, rwose ni ibintu bigoranye. Aba bishinzwe bikoreho mugeme dusoreza ahangaha, mbabwire ngo iyi ni chaîne yanyu muze kunyemera kandi dore mu ndi biganiro. Niba dukunze ari ubwa mbere sharinga kuri cyane hashoboka mu maguru pe, ujye mu kumanze tubwire, ariko ujye wibuka ubyonda cyangwa se gukanda like.
wabyumvishe neza. Turakunda cyane, bye bye.